Quoi non? À ma course. Tous. Ntago naje gusoza intambara. Urabizi naratsinzwe ariko kuba inshuti no kuganira nta kibazo bitwaye. Uzongera utsindwe again again and again. Really? Yeah. Urabizi ko ikintu cyose nihambiriyeho. Kitajya kirangira neza. Ngo washwanye nande? Se ufite gahunda. Ntazo na gahunda afite. Ubwiza ukuri se. Go on. Je ne sais pas si je suis un sinzi Je ne sais pas nawe uko byagenda kose uko wavugana na mama kose ibyo mwapanga byose ne sais pas muzamfatisha kuko ubu njyewe ndi umugabo ufite ijambo rye ndi umugabo uhitamo ibyo nkwiriye ntabwo gacira bazanshakira ndi ubwanjye nzasha kunshaka reka tubirebe I'm back to start my game. Really? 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 Yeah, you will see. No, never. You know, Nanje, Zabana Bobo, I want you. Sure. What's that? What's Oya, ni tiraga nuko mbabonye gusa. Aye. Eh. Ariko ngiye mbonye ari byiza. Ibyo byiza ma. Kagira inkuru. Bigenda bite? Tuba dushyizeho intego noneho. Dutegera nde? Gukundana nini? Wowe na nyina wa nyina musizeho intego y'ugukundana. Wowe gukundana nini? Ngo ni ngundana nini? Azanyishyura. Muri make nta namakuru afite kuwe na nyina. Habe. Iyazo ko yari menkera ari kuwe ari Senyu byose byarapfuye byararangiye. Ubwo byagenze kuri kuri. Ariko nayo nese nigira injiji ndavuga ni nyine no rugero naguhaga senze kuri ya mukobwa yanyemera kamwe none umukobwa mubakire ntashobora kuba ashaka abatipe babakire. Muri make utangira kugira kamaze. Eh nita nigira akagori gikaraho ngaho. Urumva no ubu ngubu. Kandi kwibaza ni gute tuzayimwereka. Ni gute niyenzira nzamenyuza bwo kugira ngo abibone. Ariko ntamenye ko twagunanaga kera ntabwo ubu ngubu ari bwo urugendo rutangiye rwo gutereta yanyemereye miliyoni wowe nakwemera kuvuga ati ndagukunda nkaba mubaza akambwira ati aragukunda ukamutari wayizana mwani ngo timine amazi miliyoni yanjye ndayifite kabadamu w'abakiri rwose miliyoni ayishyiraho ngo y'umukobwa cyane ngo umukobwa we ngo nanyemere usura buri iki banyine ariko njya mbona yikomeza cyane birasaba ko nzamwereka ntibigendesha gake umva rero ukuntu bigenda ntangisha nyine ngiye gufata ubu nyine rumva ko ari bishya kuri uru rugendo muterete umukobwa wanze yizigize bimwe by'abakobwa anyemerere muri make ubwo urashaka kubanza ukamwereka ko nyine ndi kumugigira bigiye kujyamo kumva nyine nyine umugiye gukora step by step ni urugendo kabisa ngiye gufata nk'ukwezi kwiza ko kumwitaho kumwereka nge ngerageza ukuntu nyina bibona bimuca mu maso agenda akabika hano n'icyo giye gutereta wundi gutereta wundi bushya ariko ubwo mu yandi magambo umwana no wangiye ngo namwemerewe yembo nyira mukobwa yakobera pe ako mama kuri cyo ushaka kunsuzuguza umwana w'umukobwa
ntagari ubushaka ko ngusuzuguze ahubwo uriya mukobwa nta kibazo afite kandi uruhe umuryango akomokamo iwabo n'abacuruzi b'imodoka zikomeye hano mu Rwanda nawe mu mukobwa umva wanshakira utaruriya se nyuma yo gutandukana nana urumva nandi mukobwa umva wanshakira atari Sera Sera ni umwana mwiza arakuzi pe azi n'ibyacu hano ikindi ni umwana witonda utirukanka muri utumurutu nta nubwo buryo wamenye ko iwabo arabakira manda kuba ndetse n'ibintu byinshi ukunda kumbwira ndabyumva aho kuri iyi nshuro nimbumva ukwiye kubitwa mama wanjye koko nanjye nka umwana wawe wabyaye mbabarira ushyire kurenga Sera mbabarira umukobwa witwa Sera no muri iyi nzu ayicikemo kuko ubutaye nongera kwinjira ngo musanga hano bayureka kugira amahane erega wowe ushobora kwirukankira uzi uko umukunda we hari igihe atagukunda ariko ugukunza uremera ukavuga uti uyu nguyu uriya mukobwa erega nawe nkunda kubera wowe oya ntabwo nkunda kubera utamushyizemo niyankunda ne ninjye wamuzanye hano muri urugo nari muzi ok mbabara umwihorere nzashaka undi mukobwa nzakunda sibyo nzashaka undi mukobwa mu bakire atari Sera si ibintu byiza si uzabyishimira uzabakira buzuye muri isi nukwenda uhise umwanga ujye kubigenda biza urukundo rega rugenda ruza ntabwo uhita uruhatira kandi uriya mwana ni ukuri ye mbona ntari birya sinshobora kubana n'inzoka enye inzoka kubera iyo inzoka mushobora kubana mu nzu ikakurya ikakuruma kugeza igihe uzashirira njyewe rero bobo none se ni iki kibi yaho kugira ngo utume imbana na Sera nzarura ngo iki nibyo se koko shokora twagiye ku muntu wimbeshye nawe ni twumva ugukorera wose sibyo ok twavuye aho ngutu ndavuma ngo ucire inzara zundaca izihe ok gerageza uce turi neza urukwiye cyane ndahira nyine iyo zirenze angaza zitangira kundya inzara ndende ziraryama cyane none ngo zirambangamira ku buryo njya no gutayipinga gutyo bikananira cyakoze njye none nirwo yandika amafuti kubera inzara ndende yandi gutayipinga rwararo ubujya ukana aho kuri hageta aza mupira ko nari ibibazo sukuku ndahira yishuri ok noneho nuta akoresha kangaka akaka ndaba ngiye kuzicunga ariko nago mubabaza mbombombombo usubaye ok reka mpumirize gutegeje come on babe ngiye guhumiriza ubaye iki nunka tawe sinze kubona amaraso gusa kanyumvira ok nago nabikora n'ukuri come on ok let's do it nago nkubabaza ubunze ko nange inzara ufashe umubiri no ok ubwo akambere gaciye neza ntari n'utundi urazi kuduca kandi aba ndi gukata indende gusa ok ukata uturengaho nta kibazo kuko izindi nabonye ziciye nange ziducange aho sisi bihagije ariko bizi uretse kuzikata zizabanza zikure ntabwo uzaza inshire turi mu rugo iwanyu mu rugo yashoboye ntayishuba mu rugo uze mbere nagusanga ejo ko twaganiriye yemwe uraryamye kariya kasha
Nanone uracyagira ingeso yo kudakomanga. Nyambo ni wowe se? Njyewe. Wakize amaso? Bite. Ni sawa. Uri kundeba neza se? Wapi. None kutambara inete zawe. Nzi haya karuhuko. Agushoka. Umuntu wese utareba ntagaze umuze amaso. Ukika naba nabizi se? Aho kasha. Nubwo komanze ugiye kwinjira wabiye. I'm sorry. Bibaho. Kira ku munsi waje ugasanga no twatezemo igisasu kikaguturikana. Ubwo uzamenya ko ibintu byakomeye. Nasabye imbabazi ariko ntabwo mbikoze nabigambiriye. Ndaje nsanga n'ubundi ariko akarido ndavuga sindirwa njye gukomanga. Ndibye nsanga uraryanye mutamubwirikaza. Hari ikibazo kindi neje? Ntacyo. Mese Nyambo. Wakize ryari? Ndiwe wakize. Ega ndi kubibona kuri kundeba. Ntabwo ndi kukubona. Ukora ndingije kuryana bari muri kundeba n'utari kundeba. Usute. Wambaye ikimezo. Ndi imibiri yombi nambaye ishati y'umukara n'ipantaro y'umukara. Ok, ubwo ndabyumvisha ariko ntabyo ndi kubona. Yari ubwo ireba akanukira amaso ko ngiye uri kunshanga. Ntabwo nashobora gusobanukirwa umuntu turimo turavugana. Murahumbya ukareba ukaba gute kutari kuribaza. Congratulations. Nawe ndapfuye. Ese kutatubwiye ngo tuze turinywere. Reka nyine ngukatire n'akandi. Wagi nzabuzihoreye uzihoreye. Ahubwo. Eh. Tuzireke zibanze zikure. Noneho uzazinshire turi mu rugo iwanyu. Mama ari kureba. Eko urasetse. Tujye twiheranja twicara ahantu atubona abone kuri kuzica kandi uri kuzica wishimye uri kunsekera. Ase uri sure yuko mama atazisubira? Yisubira gute? Ejo ntawe uyu kutuganira ahubwo uranyubikije mbwira ibintu mwaganiriye nabonaga mwahuje urugwiro wagira ngo nka kwa kundi tuvugana turi muri ofisi iki wowe nawe bimeze bite? Uri intego nziza muri kino gihe. Yaba muri kino gihe turimo no mu gihe kizaza. Nakwishimira kukubetingiraho. Kanyumvira. Nubwo nashyiraho n'ubuzima bwanjye. Kuko nuribwa. Ndi wene, kereka ntererane. Ngiye kuguterera. Please. Hari amamiliyoni biti yahombye. Yazajya atangira inganzo. Guteze. Ko yarambwiye ngo nunkatira. Ngo azahita ngira agakoresho ke ajye ambwira ngo ugende unzanire amakuru, ugende ntangire amakuru, ibi ngibi byose. Koze waba ubwowe. Ako ntabwo wandangirije ngo namwe kuvuga n'ibyo. Sasa twaganira kamwe ngo yego nuko bibore gukurira gusekera. Nina ntabwo kwishima ntabwo gukunda wowe. Ngo nyine nuko mwiganye mukakurira hamwe mu kera mukamuri gukorana mu kazi. Ngo ubwo wasanga ikintu kinini mu muganira aba ari akazi gusa. Ibaza. Ariko umunsi yabivumbuye. Atuvumbuye atyo. Nyine okay. Namenye ko dusanzwe n'ubundi tudating. Kereka numvamo. Muvamo gute? Ahubwo tuzajya ducikwa tukibagirwa kahari tukarengera imbere ye. Oya nyine nawe ugomba gutangira kwa actinga nkaho harimo distance kuntu. Nyine nkaho nkajya nigira nkaho nyine ntagushaka. In this strange. I swear nabyo dashobora. Najya mu gihe okay ngiki ukambwira I'm sorry ngiye mu cyumba gatoya ubwo noza kugenda umbwire ngo nigire miss hard to get for ariko ikibazo waza ngiye mu cyumba tugasigara tuvugana kuri telefone n'ubundi
Ah, mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ariko nukora agakosa gato. Akahe gakosa. Ntabwo nguteze iminsi. Okay, please. Nyine njye ndagukunda. Kandi I will keep my promise to you ko ntazakwanga. Promise. Wowe. Ikindi ni uzamfasha tubibwi tukabikora tukabicamo neza. Okay, don't worry. I got your back. Ntagukira inshuti yanjye. Ese ubwo nta soni uba ufite umuntu w'umuhungu wambaye amaherena? Cyakoze pe wari uwo kuba rushimuse kabisa. Ariko nyambo usa nk'undeba. Ni uko nyine wahindutse wansabye imbabazi, naho ubundi reka nkubwize ukuri. Iyaba kano kanya tubonanye utaransabye imbabazi, mba nkuhanye. Kuko ubwo twarwana ntago waba wanziritse. Ntabwo biriya biga byararangiye, ni bya bihe biri umuntu wese anyuramo bibi kandi agera agahinduka akagarukira Imana akajya n'umurongo ajyamo. Uko mbona utese? Urasa neza. Mbona? Urasa neza, utapisi. Ushobora kubwa keza. Ni uko Yannick yapfuye, ariko yaza kuba akiriho. Uvuze? Ni uko wenda. Mva rero nkubwira ikintu kimwe. Kuva nareba, nagize amahane. Urongeye kuvuga ijambo ribi kuri Yannick. Urushyi n'imisatsi ndi birabisanga hariya. Sorry. Byari binshitse ariko nawe urebye igihe amaze yarabuze. Yannick ntabwo yapfuye. Uri kumva kasha? Ndabyumva. Rega nyambura inshuti yanjye mpa ndi kuyandeho utuntu twagushimisha. Ntabwo mba ngambiri kukubabaza. Eh, ku buryo wumva ko ikintu cyanshimisha ari urupfu rwa Yannick se? Oya, ni uko mba nkanyujijemo kugira ngo byibuze nanjye menye n'ahantu amakuru ageze reka. Reba buri gihe turagenda tukagaruka nta kintu twabonye. Ubu se wowe uri njye watekereza iki? Rega turi umuryango. Tuba tugomba gushakira hamwe tukabona icyateye ikibazo n'igihe cyakemutse tukabimenya. Nanone ariko kwakira ko yapfuye ntabwo byakabaye ikibazo. Kuko byagateye imbaraga abantu zo kumenya basi n'itangiro n'iherezo tukanamenya uburyo iriya kampani igiye kujya ku murongo. Kasha, icyaba cyose uko byagenda kose ntabwo Yannick yapfa. Kuko aramutse yanapfuye ndabizi ko mu mutima wanjye hajyamo ihungabana. Nahita mbyumva pe. Ese nyambo tutagiye kure. Wakize ryari? N'igihe wansangaga kwa Chris nararebaga. Sure. Uri warambonye? Nari nabonye mbura ukuntu musotora ngo mbikubwire kubera nari nabiguhisha. Ariko pe ibisatsi ibyise ukuntu bitukura sha kasha ni wowe kabisa. Erega buriya nyambo twanyuze mu buzima bubi. Ni uko wenda mutubonye ubwo byaraciyemo njye na Yannick na ba Chris. Twanyuze mu buzima bubi cyane. Ikindi kintu umusatsi urambira ntabwo nafata. Yewe. Umva nkubwire. Yego. Nyine impamvu nawe simbikubwira nari mfite ubwoba bw'uko nyine nshaka kubwira abantu ngo nakize wenda amaso yanjye atari kusanya neza ngo nyine mere neza ijana ku ijana. Nanjye nk'inshuti yawe hafi ntiwambwira koko. Nese nkubwiye ngo na umutse ejo nkongera nkaho. Si uhumishwa neza. Sibyakubabaza. Rega ni inshuti zawe magara ugomba kumenya ngo ari inshuti zawe. Ntacyo urabimenye rero nubwo ubimenye nta bipanze. Ntabwo ari uburyo nshaka kubikubwira. Gusa ubu tuvugane nyine maze no ibintu byose bibaho narabisuzumye byo kugira ngo ndebe ko amaso yanjye ari mazima. Ndetse nubwo muganye narabuturishije. Ubuze ikintu gisigaye. Kasha ndakumva inshuti yanjye ubu hasigaye imisimu yo gukurikirana umuntu wese waba warahemukiye Yannick cyangwa waba waragize uruhare mu kubura kwa Yannick. Yewe urebe Yannick ni umwe mu bantu twabanye imyaka myinshi y'ubuzima bwanjye. Njye mufata nka mukuru wanjye. Ni umuvandimwe yaradutuje yatweretse ubuzima no mu masengesho nsenga buri munsi. Byibuze Imana idufashe mu tugaruka tuzamura ubuziraherezo. Kasha, nimfata umuntu wagerageje kugerageza byibuze niba yaranakoze kuri Yannick. Nibwo uzareba Kasha w'umukobwa uwo ari we. Ariko nyamba bino bintu birababaje. Njye biranambabaje cyane. Ukuntu umuvandimwe yasengiye ko
iteka ryose haraneye ku buzima bwagenda neza ko yabaho neza mu rukundo akaryoherwa akishima mu buzima twese bona turwanyeho mu gihe twakombye ko tugiye kwishima tukona ibintu birabaye nta muntu bitababaje kasha uziko njye nicara nkarira narirarenga Yannick ndabizi ko ari muzima nago nzi yari nago nzi byarimo nago nzi bamujyanye nago nzi byari gukora ariko ni nibeshya uwo muntu ngamufatisha amaboko yanjye abiri kasha kasha hey uzaba murenga wasanga guhumuka kwanjye ariko gutabarwa cyangwa gukira kwa Yannick Forme. Bijiyobe. Abana batanahari. Ya muhungu uhita amazina y'impinja. Forme. Bijiyobe. Kaka igihe cyose nukoze usakuza. Wagiye wihanganuka reka urwo rusaku rwawe. Bafite umwuko wo kuvuga. Kuva ryari zo witabisha amaguru. Narese wenda kwitabura umugabo wanjye kari we nshinzwe kwitaba ariko abanyamadeni nimubura kwihagarara uburagira ngo nakubwira ibyitsinda umva nkwibwirire wa mugore we kuri iyi nshuro noneho nkubwire ngo sindi bwihangana sinongera no kugukingira ikibaba ubushuti bwanjye nawe bwararangiye sindi kugukingira ikibaba mu matsinda uzi kuraranya wagiraga nkavuga yuko wishyuye ukazayashyiraho nyuma Wa muhunga na numvura wubitse ntago yakubwiye ko naje hanga. Ese umuntu bakugize umuntu wo kuzaza ugenda mu ngo z'abantu ugenda wishyuza abana amafaranga yitsinda. Iyo njye abaturage bangira ikizere rero. Bakantora ngashingwa amafaranga yabo. Ntana rimwe rishobora kunyerera ngo rigende mwese mugomba kuyazana. Wowe mama Yannick. Abagore ko muri babiri. Akundi mwagiye mujya mu bintu mushoboye forme. Ubisumba kuzaga koko. Erega nubwo amafaranga aba yabuze natwe turagerageza tukayashakisha none si mujya mu matsinda y'abakene bagenzi banyu urundi wabonaga amafaranga igihumbi igihumbi cya buri cyumweru wakibona koko mutse guteka imitwe ukabeshya humura na yabonye na yatanze mu gitondo genda baguhereze niba ari wowe ugezweho eh wayatanze na yatanze ariko burani bari bunchike ntagucika ariko atanze namandi cyose nabitanze batanze amande yangahe from na kwacaye minister Udata minsi 3 nangaye si igicicana. Yego, 300 wayashyizeho? Nayashyizeho. Genda ujye kubaza umve ko ntayashyizeho. Ushaho sega nshinganije se. Kubera utuntu tw'iminsi duceye mufitemo hano, usiga nshinganije se wagira ngo wishyuye umwaka. Ega nawe ntabwo woroshye ngaho kwishyuza inzu, ngaho kwishyura ibyitsinda. Ni nge kandi itsinda ndihoramo. Ninde wakugize umuntu wo kwirirwa wishyuza abantu? Frome mbabarira utanuka kandi mbanje nitonze ufite ikintu ubukeneye kindi mbanje nitonze ntuje singizaruhuka nkuruhutse se sheri nge ndashaka kumenya nyine zagaruka ryari kintu cyangwa se umbwire nimba hari umuntu urwaje kinza nza kukureye se niba hari n'umuntu waba urwaje uwo muntu ntagakira kuki utari kuboneka ubona ntagukumbuye nyine murankumbuye ariko Yanyu ndimo kwipanga ndimo kwipanga. Ryari ryari. Ibintu byo kuntega iminsi rero nashiri nago mbishaka. Urabizi ndagukumbuye wembwira. Wembwira nyine. Ahantu sigaye utaha cyangwa se. Ahantu sigaye nta. Bashaka kuhaza se. Ahantu sinahaza da. Sinanubwo urambiwe kukumbona hano kuri biro yawe. Yego muri iyi minsi ndi muri konje ariko ntago binshimishe. Wowe kora ikintu cyatuma ntazongera kugaruka hano. Sibyo? Aho waba uba hose najya nza nkakuriye. Cyangwa se ukuvuye mu kazi ukaza kundeba. Icyo bitwaye. Se ndigeje mvana mu kazi naniwe. Wenda mbere najyaga mbikora kubera ko naga mfite akazi gake ariko hano abakozi barabagabanyije. Dusigaye dukora cyane. Ku buryo wibagirwa shiri wawe. Se shiri, uhagezaho nzajya nkwibutsa uwo ndi wo kuri wowe. Oya nta ngwe ngo binyutse ndabizi. Nuse kutakiye mu mwanya nka mbere. Cyagenze bityari iki kibazo.
Okay. Listen to me. Mbabarira ejo uzaze kundeba ikindi uzarara. Wa mugore we. Erega uje umenya ko iyaguhaye niyo yatwimye. Natwe igihe kizagira. Natwe tubona amafaranga kandi dukiri. Fome kanguka desine mukoma. Ntabwo uri bakuri kuzuba. Kanguka. Basa come on patsuri akwa shamana. Achike. Senge zarota nkuruhuta. Uri kubaka. Ye nakubwiye ngo iyaguhaye niyo yanyimye. Nyine yabonye utabikwiye umutindi. Nabikwiriye. Umva iyi nzu muyimaze. Yewe mora nizera Imana kandi nzi neza ko ari kimana izadukorera. Iyi nzu muyimaze mu imyaka ingahe? Mu byukuri nibura muheto wawe ndavuga ura muheto w'umugongo uramusaza utunamuka. Hey. Yari yakwita ntunukira umugabo. Kubahane ntunukira umugabo. Nukuri ndumva nashaka gutukana. Hey. Yewe. Umva se twigane none nk'ababyeyi. Hari ibintu bidakinishwa. Uzantuke umbwire amagambo yose ushaka ariko nugera ku mugabo wanje. Akushamo. Ningende makotsa nditonda umva se bije bije na rimwe ari yagutungura ngo gukupete nk'inoti ya 20 ya 30 akubwire sheri ya kugura igitenge birakureba kugira ngo ukere kizere cy'ubuzima birakureba kare urugo rwanje ibiberi wanje ubundi ushaka bitwawe urumutindi urumuhanya ahubwo Imana yakurinze gusabiriza kandi wibuke ko umunsi ubenga musaza wanje buri umuvumo wakugiye kumutwi niyo nasabiriza urugo rwawe sinarukandagiramo nza kugusaba wowe yewe bazikubwire ubusunsaba birenze uretse kwagiza amahirwe rwaruhe gusaba iki umva se nkubitira hano nkubitira cyangwa fofo naho bise nibisirije ntawo mubise ubwo buryarya gawe se ntabwo nakumenye ndakwiye twiganire deni warufite waryishye umva fofo nze rero nze kukureba ninza kukureba hano nivugira nti ni mama yanike foromina nibarishyura ngiye kubona mbona wa musaza aratangiye ngo ngo yanike ngo yanike ngo yitwa yanike ni igitangaza se ntabwo yakitwa yanike ibaze yanike niki gitangaje kirimo ko numva uri gusiba ibaze yanike w'umusaza ufite umutwe ungana kuriyo umwana witiranwa afite imyaka 5 none ibaze umbe saraka arakazina keza kajyanye na vision iriya nge turayakwitwa yanike mu buhe buryo ariko icyaro niki biko rwose ndabibonye iriya nge turingana kuriya yakwitwa yanike ati ubu nubwa mbere ubonye umuntu mukuru witwa yanike mama araryamye yani yanike mumbwire ariko asoge nisekire ariko uziko burya wasaze ngiye nabibona urabinyeretse none ngiye nabibona abanjye gufata amafaranga yanjye barame ngiye kugenza ngusura buri munsi nze kwisohoriza yanike nzagenza yani yani abasazi baragwirira rwose bega umugore w'umusazi usahe icyo bitwaye uko byari bisanzwe ariko shiri kuko nyine bizi uko mfite akazi kenshi wakanyumvishe nyine hani akazi ndabizi twese turakora sibyo kandi akazi ndakuba ariko ntago akazi ka tumubura umwanya wawe wa sheri wawe byo ndabyumva pe ariko nyine ndaza kureba noneho nguhereza igisubizo nta kandi confirm nawe sibyo try to understand me sibyo ariko please igisubizo kize kiri positive okay I'll try my best and I miss you Monsieur to you better know that. Ngao. Ntacyo reka. Ngao ngende. Ndambi. Ntugende kuma hano rwose. Guma hano. Oya, kugenda byumva ugenda kuri mu kazi. Eh, ako icyo kintu cyumve nago ngiye nshako kongera kuzagaruka hano kuri office. Ndakora ko shwe nago bizongera. Nikose hano hano kuza kuri office service ko nundi bintu nabangamira akazi bizatuma baba tangira kunyandika imyitwarire mibi kandi konje cyane nimeze neza cyane. Okay. Nafite amata ari hejuru. Okay. Ndabona bari no kumpamagara ika kagende. Sari ariko kazi. Yeah. Exactly. Ika ngiye ndi ubwo turaza kuvugana.
I recall tomorrow I need you, please. Okay, we shall talk. Okay. Bye. Bye. Nese ivaje ankora iki? Nimba ari ku bwenge bwanje bungana nkumva narenza iyi. Ariko wasese. Uyu mwanya urimo ntabwo ari ukoresha ubwenge bwonyinuze. Ni ukoresha ubwenge bushoboka n'uburenzeho. Ugakora iyo bwabaga kugira ngo ibintu bigende neza. Ivi ndi umuntu si ndi imashini. Bisi kwavugaga ngo bazakonyeza umushahara. Ngo ugwembe nka Dev ngo we. Nibigo ari kuhemberwa koko. Ahubwo narinzi ko ari cyo kikuzanye byo kumwira inkuru nziza. Mwubudoye na urabizi neza ko madamu yibarutse ndi mwana wa kabiri nari natumije ibintu Nyabugogo. Kose uriya mushoferi arishyurwa iki saho ko byawe n'umushahara wanjye rero icyo najya nkubwire ino kampani dukomeza gukora gutya ibingibi nta mezi atanu ifite uryo uri menge umenye ko bigiye kurangira ukagenda ukajya gushaka akandi kazi cyangwa ukajya kudoda inkweto ku muhanda. None nkaba ndi kwishimira gutumizaho ibinono nkaho nababwiye ngo bagabanye igikoma. Hari igihe byabamo ariko nako nuko mba mbona bicanganye babona bintaye kunda Dev. None se ntabwo ugize umeza twaganira na Dev ejo bundi mubwira ko muzongera mugakora akantu nk'ako mwakoze cyane mwaragakoze mwabigenje mute akantu twakoze ahubwo nyine uretse ko twagakoze mu bintu bitunguranye twari turi kuri gate noneho then benta itaza adusanga kuri gate. Mwabonye iki? Mwabonye yifashe gute none? Nyine bisa nk'aho agikunda Dev ariko we ntabwo bisa aramukunda ndabizi aramukunda kuko kenshi na kenshi n'umwe adashaka kubigaragaza ariko kenshi na kenshi abakobwa ntabwo bakunze kugaragaza amarangamutima yabo ariko aracyari amukunda we namubwiye ku bintu nyine uko Dev yaje muhira akarara mbona nyine harabaye cyane ariko umwe ndamufasha nk'ukuntu ngo bube inshuti na Dev ntambwira n'ibyo akunda. Ngo babe inshuti gusa arimo arijisha nyumva aho ngaho risaba cyane mukomereze aho ngaho rwose ariko rero nanone dukoma urusyo dukoma n'ingasire ibyo byose nzi ko wabimenyera cyane umwana tugomba kureba impande zose si byo nta kuntu wambwira umukobwa udafite ikibazo nkawe n'umusore udafite ikibazo nka Dev uburyo murarana mu nzu gutyo mu nzu hanyuma ntihagire ikintu gikorwa sha nta kintu cyabaye na Benta bigizeho ikibazo ndambwira ko nta kintu cyabaye uretse kuryama gusa aho ntabwo ntaba ndimo gushora nanone mushiki wanjye mu muriro oya urabizi ko na Dev ibyo natubikora none se nka iriya nzu yanyu ko nyibona ari ntoya menya iriya nzu yanyu menya ari ibyumba ngira ngo bitatu si byo ahubwo nimba utarasevinze bijya kugora kuko twese nibwo buzima turimo rero wasese dushyiriramo imbaraga dushaka uburyo twakora ibintu bigakunda mbese urumva nakora iki nyine nk'uko wakoze itunguto cumi na tungahe niba ibindi bisigaye bari kubikora nese kuko ndakora iki kuko wumva cyatuma nagerageje ubushize uko byagenze ndiyanda yanda nkura n'ibi ngibi nabyo ngo ntabwo biba ijana ku ijana kusura bya mwese se basi mufashe iki ngira icyo ndi gukorera nese ivushaka ko muri abantu babiri nyine kora akazi nk'uko Dev yagakoraga nyine Dev ni impanganye ku buryo wumva ko icyo akoze nanjye cyo nagakomba gukora ndakeka n'iyo zaba ari impanga ntabwo zatekereza bintu hano mu kazi rero nimba wicaye muri iyo ntebe Dev akaba yari yayicayemo nawe ugomba gukora ibijya gusa wenda nk'ibyo yakoraga
kandi ibi bintu narabikubwiye. Nawe babwiye ngo munyizere hakiri kare. Ubu iyo mba narabyitoje hari urwego rundi mba ngezeho. Ubu mba ndi kubikorana n'ikibazo ufite. Nabivuga ngo nayanda ngo ndi umusazi. None rero ingaruka zitangiye kuza uri muraza ushaka kunshya ibintu byagakozwe n'abantu bangaye. Ubwo se urajyanje muri iki? Asasaba. Ubu ngiye kurara mbikora, mbikosora. Kandi wakabaye ari wabikoze neza. Ariko ngo ibyo nakoze ni ibyo nawe nyine bihuriye n'umutwe wawe. Umushahara uzagabanuka. Kandi wumva. Nta kindi kintu kigomba gukorwa uretse kugabanyiriza umushahara kugira ngo ibi bintu hahembwe umuntu ugomba kubisubiramo. Ese nta kundi nabisubiramo wenda ariko urabona n'uwo nari ngezeho n'ibiri kuvamo nari nkeneye akandi gashahara. Okay. Nguhaye amasaha atanu. Reba isaha uzigeze ubu ngubu. Tuze kuvamo hano muri office wabirangije. Kandi bidakwiye ko n'akandi kazi wari ufite ugomba kugakoruka karangiza. Ariko nyine ako gashahara gahita kabone. Wasese wasoje ako kazi. Amara yebenge ndabona nta nuko nayo nanagize rero. Ariko wanshimira n'ibi ngibi hakiri kare nara. Nabyanze. Akazi gakorwe neza. Ko ninjye uri kubikora njyenyine nanjye mutumaze kundya ugiye kugenda uvugana na Bobo ibirenze. Aha, nzabambarirwa. Devuga tubikora. None se ubwo ngubu yararyamye muraryama hanyuma buracya. Wari wambaye ishyira ingufuri? Cyangwa ngo ni senyenge? Nari nambaye impuzu bisanzwe. Izo mpuzu se zari zikoze mu ki? Mu byuma? Ariko biriya ni ibintu umuntu ashyira mu mutwe. Ni ibintu ashyira mu mutwe. Reka rero nkubwire. Ntabwo ari yo. Urabizi ko yego ndabyumva umuntu ashyira mu mutwe uwo ari ukugenda ukakorana na mukuru wawe ubundi deva kira. Ubundi yaragiye kurara umuntu w'umugabo arara ahantu ngo ni ukubera imvura. Yaraye rwose ijoro ryose ibyo bijyanye ntabwo ari sawa. Ubundi ukuntu ugomba kugenda, si byo? Ubu we nuwongera kumubona yaje, ntuzongera kumwemerera kumuhereza umwanya wo kurara na we. Si byo se? Mutazagira gutya rimwe. Ugasanga mwaguye mwitaye mu kantu. Rega ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu, si ibintu bidasanzwe. Ni ibintu biba bigomba kubaho nk'itegeko ku muntu hagati mu muhungu n'umukobwa. Kubitekereza ntabwo ari amafuti. Ahubwo gushaka iyo okazio yo kubikora nibyo bibi. Siko bimeze? Rero rwose wapi ntabwo igihe ibyo bintu ntabwo cyumva kabisa. Ni ukubyitwaramo neza kabisa. Byitwararika cyane tuzashiduka gahunda yabaye gahunda. Rero nari ngiye ubwo tuzasubira. Nta kibazo. Ibyo washaka kukwibwirira. Sawa murakoze. Sawa sawa. Sawa. Ase bite ko mba muzi iminsi mbona utakijya ku kazi bimeze bite? Ntabwo wamenye ibyabaye. Ibiki? Ntabwo ko. Wagira ngo ntabwo tuba mu isi mwese. Jya kugendekeye gute se? Warabwiye se? Ako kazi narahagaritswe nyine. Nako niba nabyita kwirukanwa. Uvuze? Ok, narirukanwe mu magambo make. Ninde se wakwirukanye? Ubu niwe wakwirukana? Inde? Bobo? Se uyoboye hariya se wanyu? Yakubwiye ko ari we uyoboye se? Of course, niwe nyine basigiye kampani. Ok. Ubwo niba ari gutya bikubwiye niko biri. Ntabwo njye nabyivangamo. Buriya iyo abantu bakundana babwizanya ukuri no kubeshyana nyine ukabyakira. Ariko icyo nakubwira cyo. Ese urumva ari inde ubishyize mu nyurabwenge yawe urumva ari inde? Ni uko kwirukana n'igihe cyose wakoze hari abo. Nawe byibaze. Nyine mbwira rega n'urumva uri ku... You are kidding me? No. Nana.
nawe story ubuyize guturuka hasi kugera hejuru. Niba ninkubwiye ko atari bubu wanyirukanye. Urumva ari nde wundi wantinyuka. Uzi post mfite hari. Ya Nick uzi kadahari. Ni cyo nyine ndikwibaza. Ya Nick. Boso no se twa ya Nick. Yego. Ako zikona shaka ndo twa ya Nick. Ese ubundi okay. Harya nabuzi mukuru wa Bobo. Oya. Bobo kwari kuna gonda mubona hona rimwe. Okay. No kuvuga tutagiye kure. Mama wa Bobo ni ubwe wanyirukaniye. Jesus. I know her. Ugomba kukita ni matangu shaka jini lewa niko koro. Kusaka ni mwapuwe. Shani na story ndi hindi. Kono mwagari nje mwenye nye yanga. Mwagari wewe nye nana. Nanu mwona ni shutajira. Nda hamiyane simu zibijie kuri. Sibijo. Kwa sina komunikanye nawe ni hagutunga nye mnyaka. Ari kicho na kubwira churi ya nashuti ya ajira. Sibijo. Ehe. Akagira imana havuga ngo gudatanduka urindwa wamera nk'imaka sisishawusha none uradupfira mu maboko neza neza ntakibazo muzehe onye kibazo kirahari mwana wanje none foramina nawe nanamubwinizinduka uje kunyogoza utujumba imigozi zimaze ma nukwezi kuri mose ni nk'ibyumweru bine. Hari umuntu duhuye ngo ari kuzinandura uko yari yazishizemo. Habe n'umushora. Sikinza ari kurya umutwe ukakurya. Ukumva ufite isereri. Ibi birumvika. Ntabwo ndi kureba neza. Kumva n'ufite ibikezi cyane. Ariko data we. Biyo nkuru ko kuba abantu nibamenya ngo inzara yaguhombanyirije mwuru rugo. Ngo nakibaza ubuzima. None ubusubu koko. Tugutekereza ibibabi by'amakora. Ibitekateke. Oya nibye ngurube. Wenda nje wenda nubwo nakwipfira niyo nzira. Wewe uracari muto. None se ko nundi mfite amafaranga. Subona kweguriye iki? Nundi mfite amafaranga. Ama ubonye kuriye? Nuna gushikiriye ko kikoko. Iyo menya nka kureka wanda bafite ubushobozi bakakuraruza. Akubose bibana gutaye. Ah ya urikishuze imavu waboranyijije. Bizimo byose cyiye. Ariko zikwiyemeza ubugira neza ukabura ico wabukoraho. Ya bizimo byose byagifite imavu muze. Imavu uri imana yishatse ko munabara. Imavu wenda no kutuma abo ngabo bandi bari kunabara ariyo bari kunabara. Sinje nizera ko urikimo byose cyigira imavu kandi ifatika. Nawe rero wijura mpabura. Kumbwa ngo ufite amafaranka, ifaranka wabura ifite uri kuye. Ariko kwibyawe byose ubwo twabikukuma umbaye cyangwa ndi mu nzozi shaka kansigana kano gasenye sana ndakaba kari kumfasha ugakuye he ahanga ya waronkeye he maranyamaranye n'iminsi nago ntabwo nayabonye no ayi gatata we sha mwanzo zafata byaragapfa kindutse. Nsigaye ndagufata ubu nk'umwana wanje. Uze? Eh. Komera mwa. Komera komera. Amakuru iki? Amakuru imeze wi. Eh. Isasa. Komera. Imeze neza. Wari wasubirayo? Eh oya. Ntabwo ndagenda. Nkuya aho ntuza yakuye mu state. Data we. Eh. Aho ndagenda rwose nari nkiri muri karitsiye. Ego shahuraramye. Oya. Utinze na hape. Eh, wewe. Ni minsi bice isigaye. Yewe. Ufite gande gusubira handi se. Eh, ufite gande gusubira Kigali. Urumva nyine n'urushya rw'igihe gito baduhaye rw'iminsi ngahe. Navuze ngo nimbirange. Ambire foromina ave mu gishanga. Azahwa agure muturaje agutekere. Ndashonje ngewe. Amanda gushigishira gakoma. Mwebwe amafaranga dufite ni make ya. Ni nagusabi bivuze kwa gataraka. Reka ibiteri
haruwa ya bihaga vizani ya matungu, hakuni nabuza majana maza. Kamugagura gafa gushigikira. Muze uziko kuna ubuki mwitaho umwana mutoya. Numwe ari umwana wanje siko tumaranye igihe shahu. Ibyo bintu twebwe babitubwiraga mu myaka nk'itatu cyangwa sibiri. Eh. Ariko umusonga na gurya ngo mushigishiraga komanga umutumiriza akavuza. Eh. Ariko ubwegera kwa nawe. Numwana wanje ubabyeyi bazi kurera. None se shahu. Ibyo ngibyo wato ntabwo bakibinkorera. Uzi nk'ibyo ntubinkorera? Oya wose uruwakorerwa iki waho urishoboye sha? No oya ntabyo kwishoboye. Nzi undishoye kuba urebwe no musere wawe. Wenda usibye ko hari umucyaro nta mafaranga aba hari. Ariko byibura physically umurebye. Ubundi tumubona mu bukire. Muve muraganira kamubwira sinzi. Azi. Ah, David. Karame. Bimeze bitse. Nesaho. Ibyawe na papa wawe byanjanze rwose. Eh doko twa twimereye. Nka gucyo bundi mba gucyo bari kukurera. Iyo nza kuba nge mu myaka yanjye mfite. Ariko mu rugo bamfata. Ibyo ku gikigarirwa ngo mbara niyo mbikozwa. Ntabwo najya kureba ababyeyi bamfata guri. Bashigishira gakoma. Baka nyirugo urumva no kurya bameze nkaho bagutamika. Eh? Nge ubino bitangira byatangiye aza kunsaba service mbaza ngo ni iyihe. Yari yo kuneka umuhungu we. Ujye kumunekera umuhungu we? Yego. Bobo se? No. Bosi wanjye. Mukuru wa Bobo. Yampaye gahunda yo kumuneka, ariko njyewe urabizi hari ukuntu utamenyereye gukora ibyaha, wajya gukora ikintu umutima ukakurya, biba ngombwa ko njya kuganira na bosi wanjye, mubwira uko byagenze byose, mu kubimubwira, nawe urumva ntabwo byaburaga ku ntabwo ntabwo nyina ari kubura kubimenya ko nawe yararakaye ajya kumubwira ati gute ujya kunyinjirira n'iki n'iki bituma noneho yongera kugaruka ati gute wangambaniye hagataho ngaho yampaye n'amafaranga ndayarya yaranaryoshye babona byo ndi kuzira ubu ngubu tuvugane shangwa nibyo se byo nyine akari kumubwiye uri umukecuru arakarishye nahura nawe no kukwirukana mu kazi gusa ngiye yaraje mu rugo mina hamazi ndikoze ibyo muravuga ba mukecuru nabera mbonye umuntu nyemeze uratuza se nana uko nkuzi hari igihe kigera amagambo akamura agashira ivuga agashira irondagura ririmba rirondagura irondagura uramubuza ahubwo ubwo burana umureka niwe rero utumye nicaye hano gutya ubona nta kazi hanyuma se plan umva ko ngira nge ngiye kujya kukwingingira Bobo byibura niba ko wagaruka mu kazi nusuraza kuba gute koko nta kazi nana ntabwo ndishobora ko na Bobo hari icyo yabasha gukora kuri iyi situation ndimo kubera ko ndabizi neza ko nawe ubwe igitutu ariho aramutse arebye nabi nawe bamu nuko nyine abari hari yameze babivuga hari ngo nk'igipupe bateretse hari ngo itwa manager company itamera nka idafite manager ariko ndabizi ko nawe abameze nk'uri gukagoze anytime wamubwira ati sohoka nzu wongere usubire mu byo wakoraga no kuvuga ngo company hano ukuntu imeze ubu ngubu mfite ubwoba ahubwo ko bagenzi banjye nasizeyo bashobora kuzafungwa bazira ibintu batazi bazira ngo company yahombye mu byo nabo batazi kuko nta numwe ukora inshingano ze nkuko yazize cyangwa se nka experience afite mu kazi rekareka nukuza amubwira ngo kora ibingibi bihindura ibingibi bihindura ibingibi kora ibi ejo n'udakora ibi ndakwirukana nta muntu uri hariya numwe utuje uramukecuru ari kumanira arakarishye pe nana ndakubwiye ngo twajwemo umva rero umukiri mukwihangana nyine ubwo wenda ndafa kukubwirira Bobo numve nimba ari ikintu yabikoraho kandi nyine ukomeza kwihangana no maze kubimenyera cyane ko mfite na plan yo kureba uburyo nakwikorera ko gukorera abantu bimaze kundambira ndashaka kwibera umucuruzi nyine nkajya mu bucuruzi busanzwe zambaraga nafataga nkashyira mu bikorwa by'abandi bantu ahubwo ngiye nzifate nzishyira mu bikorwa byanjye n'impomba menye ngo nahombye this life there's no balance baby abyantumwe rwose uburyo papa barimo aragufata rwose ntabwo bisanzwe ku mwana n'umubyeyi cyangwa se ku mwana ungana gutya ari kumwe n'umubyeyi ntabwo bisanzwe ahubwo se twakomeje tuganira uburyo ubwo duhura narakwibwiye ariko wowe nibagiye kukubaza uko witwa oh njye banyita Yannick
Enik. Oh, ufite izina ryiza cyane. Nice. Se yani none se cyaje ngere warambiye ngo kuwari umaze iminsi ngo waravunitse birancanga. Sinigwa mbikubaza ibintu byinshi. Urumva hani ibintu byo mu cyano ntago wabyibanda byose ngo uzabishobore. Ubundi wabaye iki kugira ngo uvunike? N'amashati yawe ari hirange se warahanutse kugikwa bimeze bi. Oya iri naga irange n'amaraso. Amaraso? Ya. Wakoze impanuka se cyangwa n'umuntu watabaraga ari ku Rwanda? Oya. N'amaraso yanjye. Gusa nzi ko muzehe yambwira ngo yarambwiye ngo anora nari nakomeretse cyane ubu hano mfite mu kutagasebe. Jesus. I'm going to go to the house. Bera ngo njye kwanga ne kubyumva sinumva ko nkoba barakoze impano kugakomereka bingana gutyo none uri umusaza akaza kagutoroka njye numva kwita umwana avuga kuri umwana we nibwa ngo ah numva nyine hano niho niho mba mazi gihe kitari kitoya so rero numva nabaye umwana wawe yanike none se mu rugo nyirize ne si si mazi ani rwose basi pore reka mvuge pore njye ngo nacyo nyine mse nicu ukuntu ngenda kunyuza nkubwo ngo wena namarangi kandi ufite ibikomere bingana gutyo waranababaye birumvikana ushobora kubifata nkaho nagushinyaguriraga ndi kuvuga ngo ngo namarangi sorry basi ntabonera imbizi nakibazo rwose gusa ariko nawe nabyo waruzi njye kubirancanze ukuntu wakoze impanuka byumvika kare impanuka ikomeye cyane byarange bikunde gusa nanjye ndi gushaka gerageza kuba nasobanukirwa nyindi ndi muntu kindi ko nyuma yaho ngaho banuragura ndababaza ngo nduwahe ntago nabo baranuraguye sindi kwimenya ngo ndi n'izina ryanjye ndibuse ejo bundi ngo ari umuma witwa mu Yanike ngo na mitanumva nyine iryo zina Yanike ndarizi cyane oya mita gusa icyo nakubwira ko warabashe kumenya izina ryawe n'ibyo byose byabo uzabimenya nimba ari impano cyangwa sarabana ko sinumva abantu bagukorera ubugome bwana gucyo se umuntu nta muntu mufite icyo mupfase mvuga umuntu wakure bugome bwana gucyo nta nubwo nabaho nibyo nanyi niye gushaka wenda shaka ko ari nk'imodoka kugonza cyangwa se moto urabiza ari nyine umuntu atakaza ubwongo bwo kwibuka bumwibutsa wenda ikanacika kagenda ariko birakaze gusa aramashusho akunda kungarukira iyo yagije kwibuka iyo umuntu ameze nk'ari gukubita ibintu by'ibibando sinzi impamvu amashusho ariyo akunda kunza mbonye oya ibyo ngo byishono kubigira mu buryo bwo kwibeshya nyine urumva umuntu yataye ubwongo hari ibintu bimwe na bimwe kuko uri kubitekereza bikagenda bikugarukamo gusa icyo navuga ko waki ni ukwihangana pe ihangane ubwo watangiye kumera neza cyangwa se kwibuka bimwe na bimwe ugiye kuba muzima gusa nyine ngena nimvuze ngo reka ngere hano twabaye inshuti ngira ngo narabibonye sinagenda nta kugeza no nyemenye kumerewe ariko umaze kumenya ikibazo cyawe basi mu minsi mike ngifite ino ndajya nkugeraho basi ndebe uko kimeze ntacyo bitwaye rwose brother ngo ubu rero barabasoze kubansezeraho n'ubundi ntabwo ndi gutinda ngiye guhita njya kwa Francois Rugwingi hari ibintu ngiye gukurikirana ntacyo tuzagenda dusubira ntacyo ok sawa kandi bihangane sawa sawa urabyutse mu gitondo rwo urampamagaye ako defone sasa nkamagara no bonye kuri yo mu gitondo uvuga se no mukabyara mikira bayiki
ko ya makoro ya mu gitoro ntayaherukaga sigiye ndyama nkageza saa 6 nkabona kubyuka ngongera nkaryama umunwa wanjyaga numvaga ntabyihanganira kagira inkuru rero naje nabwita bikimabuja nyine first of all festation orchestration or congratulation for what kuno utrexite dis nta nubwo ndasobanukirwa okay mu last meeting twakoze hanze kugomba kugaruka mu kazi kubera ko no wait janzo enandis na company bakuru bayo kubera ko bahonye ihombo biri hejuru mbabwira impamvu bahomba ndavuga ati mbabwira impamvu yenda bati mwirukanye umukozi wa rubizi nyine nkomeza nshyiramo umunyu kugira ngo babyumve okay buretse gato kutishimiza ninde uburetse kwanze ninde wafashe umwanzuro wo kungarura ko nirukanwe na mama Yannick niwe wafashe umwanzuro avuga ati bambangaruri cyangwa nundi muntu ushaka kongaruka mu kazi kongera niwe watsabye kuguhamagara na wasabye umuntu none wasabye wafashe umwanzuro wo kugarura mu kazi afatanyije n'abandi bose devuye kubiseka kereka nkubwire rero buriya hari iyo umuntu yibwira hari ngo arakwirukanye cyangwa se ngo araguhemukiye kumba guhaye umwanya wo kwitekerezaho je namaze kuva muri mode y'aka kazi Dev come on please for sure man garuka hano twike garuka hano ukore kiri nago byashoboka ubu ngubu nafashe umwanzuro ko ntazongera gukorera abantu